Nashaka kujana nawe nugo chumbani isi ziyuko wanesheje kumusara migorogota nyemere nugo nakiena hato aliko ziyukuru munye mbabazi nyuzuza imbaraga mazengwane na satani Mushumba Simon Pierre yigire hino afate mikrofone adusabire umugisha ku Mana. Mana yacu ishobora byose tukuramburiye amaboko abahungu bawe n'abakobwa bawe abo wemeye guhuriza ahangaha by'ukuri ntabwo twari tuzi ko ejo twaryamye tutazi ko tuza kubyuka turi bazima
Ejo twaryamye tutazi neza ibiza kubera muri iryo joro kandi nubwo waravuze ngo ugenda ku manywa ntasitara kugenda nijoro agasitara iyo turigezemo rero turiheba tuba tugoswe n'abadayimoni n'uburyo bwose tuba tugoswe n'abakonikoni tuba tugoswe n'amabandi iyo tubonye bukero ntitwabura kugushimira niyo mpamvu turi ahangaha twongeye kugushimira ko bukeye turi bazima ni mugo buryo rero tutaje imbokoboko abantu bawe bakuzaniye amaturo abantu bawe bakuzaniye ituro ryakire mwami niri kunezeze mwami niri gushimishe duhere umugisha muri rusengero mu iki gitondo abantu twese ko turahangaha nabandi bandi nabandi twasize mu ngo zacu duhere umugisha hamwe kuko tuwifuza nta wundi wabasha kuduhaza atari wowe nuko turagushimiye ku bwa byose by'uyu munsi tugushimiye abashitsi twabonye kuri uyu munsi mu rusengero rwacu nubyemera nubyemera urabahumekeramo maze batugirire umugisha nako tubagirire wundi kandi tuzikubasha kubikoresha ubwenge bwawe n'ubuhanga bwawe nukabare kudufasha rero icyari cyo cyose twaduteranye dutya niwe tuba tuje kureba mu maso hawe kugira ngo tukugireho umugisha byose dusabye tubisabye Imana tuzi kujya kubitanga mu rya zina ry'Imana data wa twese iry'umwana n'iry'umwuka rero ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen kose wa mushumba wa paruwase ndumva rero tubahaye ikaze kugira ngo mutubwire ijambo ry'abazinduye riri ku mitima yanyu turabishimiye kandi turabakunda ni karibu Yesa shimwe muzi wa gahunda arakoze kuduhereza umwanya w'ijambo ababaje bakererewe nitwa pasiteri Ntambaka Simeo ngaba ndo umushumba wa paruwase ya Kamembe ihuje icyari Kirabyo icyari Kamembe nyirizina icyari Rwahi icyari Shagasha n'icyari Muramba reka tubanze tuganire ijambo ry'Imana magambo magufi ndahangaha ariko mu kandi kanya n'ubundi ndajya Muramba saa tanu n'ubundi nzabandikira byo muri hangana rero dukoreshe igihe uko kimeze tuganire ku ijambo ry'Imana magambo magufi ndibuze kubasaba imbabazi mu nyemerere basige mukomezanye n'abashyitsi nkomeze Muramba kugira ngo saa tanu nzabandikira byo reka dusome ijambo ry'Imana dusoma ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana igice cya 15 umurongo wa mbere tugeze ku wa 10 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana igice cya 15 umurongo wa mbere turageza ku wa 10 Dusome mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Yesu acira abigishwa umugani w'umuzabibu n'amashami yawo. Ndi umuzabibu w'ukuri kandi Data ni nyirawuhingira. Ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho, iryo mbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. None umaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Mugume muri njye nanjye ngume muri mwe kuko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye umuzabibu niko namwe mutabibasha nimutagoma muri njye ni njye muzabibu namwe muramashami ugoma muri njye nanjye nkagoma muri we uwo ni we wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite umuntu utagoma muri njye ajugunywa hanze ku ishami ryumye maze bakayateranya bakayajugunya umuriro agashya nimugoma muri njye amagambo yanjye akagoma muri mwe musabe byo mushaka cyose muzagihabwa ibyo nibyo byubahisha Data nuko mwe n'imbuto nyinshi mukaba bigishwa banjye ko Data yankunze niko nanjye nabakunze nuko rero mugume mu rukundo rwanjye nimwitondera amategeko yanjye muzagoma mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye nitondera amategeko ya Data kagoma mu rukundo rwe amen abakristo
Je vous
Thank you.
Thank you.